Abagabo benshi b'iyi minsi basigaye baribagiwe igisobanuro cyo kuba umugabo nyamugabo. Ko muri iyi minsi abagabo basigaye bashaka gufatiranya abakobwa bitewe n'uko nk'abagabo wenda babona nk'umukobwa afite umutima mwiza, ugasanga kubera ko umukobwa asekera abantu bose, ugasanga abagabo bashatse kumufatirana bagira ngo yabakunze. kandi buriya muri kamere y'abakobwa guhakana buriya ni ikintu kibagora cyane. Usanga nk'umukobwa ntabwo yakwishimiye ariko ntabwo yahita abona izo mbaraga zo kubikwereka kuko akomeza agenda abikwepakwepa gake gake, ugasanga abagabo rero mwirirwa mwirukanka nk'inyuma y'abakobwa mugira ngo babakunze kandi atagukunda ahubwo ari ukwanga kukubabaza. Ni muri urwo rwego rero twakuzaniye ibintu bitanu ushobora kugenderaho ureba ko umukobwa agukunda cyangwa se atakwitayeho. Ni muri urwo rwego usanga abasore cyangwa abagabo birirwa birukanka inyuma y'abakobwa nyamara bazi ko bakundana kandi atanabakunda habe na gato. Mpamvu umuntu uri kutuganirira hano agiye kutubwira ibintu bitanu ushobora kugenda ureba ko umukobwa ushaka kuba wita ko mukundana agukunda cyangwa se atagukunda. Ibyo bintu bitanu impamvu ya mbere izakwereka umukobwa utagukunda habe na gato. Ntuzandikire umukobwa ugasanga mwandikiye nka mesaje nk'icumi, muhamagaye nka gatanu, yajya kugusubizaho akagusubiza nko mu ijambo rimwe, ntabwo rimwe na rimwe akagusubiza yitwaje ati wenda nari nsinziriye niyo mpamvu ntakwitabye. Umukobwa uzamugiraho amakenga. Gatatu, wa mukobwa muba muri kumwe ugasanga ari kuri telefoni ari gusikororinga. Burya nta bindi aba ari gusikororinga muri telefoni, aba ari gusikororinga areba abakunda, aba ari kwirebera abakunda. Hari igihe usanga ari nko kwandikira undi bakundana, umwe nyine arankinga kuri namba 1, ugasanga wowe muri kuvugana. Rero no mu buzima busanzwe kuvugana umuntu ari kuri telefoni ni ibintu biba bigaragaza ko yaguciye amazi. Rero nubona umukobwa muri kumwe afite iyo myitwarire, Impamvu ya kane, umukobwa utakubaza ubuzima bwawe bwite. Buriya abakobwa muri kamere yabo bagira akantu buriya abakobwa muri kamere yabo bagira akantu ko gushaka kumenya amakuru. Rero umukobwa iyo yakunze nk'umuhungu usanga amubaza, ashaka kumenya lifestyle yiwe, n'umuntu akora iki, abayeho ute, nyine wumva afite amatsiko yo kumenya umuntu nyine uburyo abayeho. Rero niba usanga umukobwa mukundana atajya kubaza ibintu bijyanye n'amakuru yawe, bro ndagukomeye. Abakobwa muri kamere yabo nyine ikintu bakunze baba bifuza kukimenyaho amakuru menshi ku buryo buhagije, nyine ku buryo bakimenya. Impamvu ya gatanu, umukobwa ugenda azuyaza mu gihe mufitanye gahunda, wamuha gahunda ugasanga umuhaye nka plot yo gusohokera ahantu runaka, ugasanga finally arakubwiye ati ntabwo ngibonetse. Next week wamuha indi gahunda, nabwo akabwira ati ntabwo ngibonetse. Ibyo ngibyo ntacyo bitwaye, wenda ashobora kuba afite gahunda cyangwa impamvu zatumye ataboneka, ariko se finally yabyitwayemo uti ku yindi gahunda wenda muzagira. Ese niwe wabigizemo uruhare cyane? Ese basi agushishikariza kuba mwasubukura ya gahunda mwagiranye, cyangwa n'ubundi byarangiriye aho yari uburyo bwo kugukwepa nyine mu buryo bweruye? Umukobwa nawe wamushyiraho akabazo. Usanga nk'umuntu umuhaye gahunda ati se twazasohokanya aha, ugasanga wenda ashobora guhita bikwemera kuko nababwiye yuko abakobwa buriya guhita bahakana ntabwo ari ibintu byabo, ariko ugasanga finally yahise avuga ati ngize impamvu zihutirwa, ariko nyamara ku muntu akunda
niyo yamubwira ati ndi ubu right now ndi i Doha mu minota 30 ko ngushaka, arashyashyana niyo yaba ari impamvu z'akazi araziparika ariko bakabonana kubera ko amukunda. Rero wa musore we, nimba ukunda n'umukobwa, ibi bimenyetso bitanu ukaba ubibona kuri sheri wawe, bose nta mukunzi ufite, nakugira inama yo kujya mu basingo kuko ntawe utaniye nawe. Niba muhungu wanyu ni Kenny Vibes, mwabanye nk'ubusanzwe. Make sure you subscribe, reba ko wakoze kunzogera, ujye muri comment utubwire icyo twazagukoreraho ubutaha. Tuzasubira ciao. Kuri Instagram ndapininga hasi muri comment, ushaka umfollowing kuba artist, free promotion, tiktokers, free promotion. Ciao, turi kumwe.